Guys, mumbabarire mbanze nshimire abantu bakomeje kumba hafi, abantu bakomeje kumbwira ngo pole, muri abantu b'abagabo cyane, ndetse Imana yonyine yo mu ijuru aba ariyo izabihembera ndetse izanabahe n'imigisha myinshi cyane. So ku munsi w'ejo nahuye n'ingorane, nahuye n'ibibazo, abantu baramamagara bwa mbere, baramwatsigishwe zo mipango bimeze bite, uyu munsi tukurebe se ducilinge. Barambwira ati bakora muri USPS Post Service, hari impapuro zanjye bafite ariko ngo babuze nimero y'urugi kugira ngo bazinzanire. Nkinguye ebana bankubisiko ariko narakubiswe bihagije pe. Ya Alphonse yabivuze neza, ashize amanga kandi mu buryo butahurirwaho na bose. Yafashe umugambi wo guhangana n'abarwanya imitegekere y'u Rwanda, imiyoborere y'igihugu, cyane cyane batukanya kuba perezida wa Repubulika. Kasuku ntago barebera iruhande rwose, cyane cyane aba bantu bitwa ibigarasha ntago Kasuku bumvikana, kandi yagiye yabikoze abikora mu buryo butomoye rwose. Araza kuba konsiya ko ibyo akora bizahaza benshi. Therefore afite abanzi benshi. Mubarera ashyira mu majwi mu buryo buziguye, umvikanishamo badirama. Iskwiza wa mipango bamwita Kasuku ahangaha ku mihanda. Yagize atya ku munsi w'ejo avuga yuko yibasiriwe n'abagizi ba nabi, ngo bamukubise ndetse yemwe hari abo anashinja shyira mu majwi, ariko bikaba bifitanye isano n'ubundi n'akazi. Bamwe baravuga ngo nako yipanze, abandi bati banza atari uko ukipanga gusa, ahubwo hari gahunda, navuga ko ari gahunda yo kurwanya, guhangana n'abafite ibitekerezo cyangwa se akayihayiho ko gutuka no kurwanya abategetsi b'u Rwanda. Nabonye agaragaza ko ari umuntu uhangana n'umuntu uwo ari we wese ugerageza, cyane cyane abagerageza gutuka cyangwa kuvuga nabi umukuru w'igihugu, kandi akababwira mu buryo bwe, style nta wundi muntu ndayumvana, afite umwihariko w'ukuntu ababwira kandi akabakurugutura. Niyo mpamvu nyine mvuze kwipanga akazi. Ubu ni n'akazi ka buri wese, guhangana n'ikintu icyo ari cyo cyose cyahungabanya cyangwa se cyarwanya, cyavuga nabi ubuyobozi bw'igihugu cyawe. Niba wumva ko gukunda igihugu, ntabwo wakwishimira umuntu wumva gitokoza kijoro uko yiboneye, kabone nubwo bwose haba hari ibitagenda neza mu gihugu. Buriya les ranges sales se lave mu gikari. Ibitambaro byanduye n'ubundi umuntu abimesera mu gikari, ntabwo bizana muri saro. Dufite ukundi twabimesa atari ukuza kwiha rubanda. Ariko ubwo ubanza kubimesera muri saro bisaba ngo mwese mube muri iyo nzu ahari. Yego. Hanyuma si yuri umwe ari Bugande, ndabivuga kubera ko hari abaheruka batari batanga raporo, undi araha saro bahuriramo ibaye. Ikintu ngo ahubwo byabaye kuri Kasuku byamubereyeho iwabo w'abarimu ba freedom of speech. Kuheruka se bamwe mu Kasuku hangana nabo bamubwira ko mu Rwanda nta freedom of speech ihari, kumura bari bagiye kumubuza freedom of speech, kandi nyine ari ngo ari mu gihugu mu cyicaro cyaho uburenganzira bwo kuvuga rwose ngo buba bujejeta. Ya Alphonse yabivuze neza, ashize amanga kandi mu buryo butahurirwaho na bose. Yafashe umugambi wo guhangana n'abarwanya imitegekere y'u Rwanda, imiyoborere y'igihugu, cyane cyane batukanya kuba perezida wa Repubulika. Kasuku ntago barebera iruhande rwose, cyane cyane aba bantu bitwa ibigarasha ntago Kasuku bumvikana, kandi yagiye yabikoze abikora mu buryo butomoye rwose kandi bwagutse.
ibyo rero ku ruhande rumwe ntekereza ko nawe ku ruhande rwe araza kuba konsiya ko ibyo akora bizahaza benshi therefore afite abanzi benshi mubo rero ashyira mu majwi mu buryo buziguye umvikanishamo badirama ati urampiga ndabizi ko uri kumpiga ariko tuzahangana ati niba uriya mutegura ari uwawe ndabikubwiye tuzahangana ageza aranamubwira ati ngo tumiye muri mace y'umwe kuri umwe amaso ku yandi mace yo kwishyura izabera dukomane utanyoherereje insoresore njye nawe noneho ngo duhangane twikomereze. So muri uwo mujyo rero ubwo impamvu turimo tubivuga uko nguko ni ukuvuga ngo abari mu buryo buharanira ukuri k'u Rwanda imbere nabo biteguye kujya kuri urwo rugamba nimerike. Ubwo bivuga ngo abanzi n'abahanganye nabo baragutse hirya no hino, sibyo? Ubwo no kwigengesera biraza kwiyongera. Kwigengesera bigomba kwiyongera. Hari bamwe muri urwo rugamba n'ubundi bavuze bati wowe Kambare wironja uri kwiriza nta gikomere ufite, dukurikije ukuri kubivuga abantu bagushyizeho imbunda baragutikura bagira gute, ariko swags cyangwa se uburyo usanzwe ugaragara nta kintu wabaye, nta jisho ribyimbye, nta gikomere, nta ki kazi ko ntabwo uri kwiriza. Wowe uko wamubonye Alpha wabonye ati kuwe koko? Buriya rero hari ikintu kimwe nitoje kandi kirankundira. Ntabwo najya gukina ku gahinda k'umuntu kuko ntabwo nzi uburyo nagapima. Yego. Nyirugutaka nuzi ukuntu ari uhababara. Kandi buriya habaho ubwoko bwinshi bwo kubabaza umuntu. Umuntu ashobora kutagutikura ngo ujisho ribyimbe ariko amarangamutima yawe akayakomeretsa. Yego. Ubwo rero ntabwo najya gukina ku gahinda kagasuku yatomboye ntibamwica kuko sinekereza wenda inkuru iremere nuko bari kumwica, ariko ntabwo nibwira ko twategereza ko bamwica kugira ngo twumve ko yahohotewe. Ntabwo ari umuntu usanzwe witatsa kuko ibintu yagiye avuga kenshi ku mihanda yagiye kubitangira n'ibimenyetso arabibona. Kuba yatatse rero hari icyabaye, kandi umuntu yashyize mu majwi akeka ko yaba ari inyuma y'abantu bagambiriye kumugirira nabi. Nayo mu minsi ishize twabonye nawe uruhemba ariho arasaniraho. Ejo bundi muri cya gitaramo twahoze tuvuga cyabereye muri Amerika twabonye ibyo yatangaje nyuma. Kuba rero yashyirwa mu majwi ubwo amahirwe yabaye kuri gasuku nuko wenda abo bantu batamwishe batagize gute, ariko atanitonze icyo nacyo cyagirwaho. Ubwo rero ntabwo nibwira ko wenda yajya kwitatsa hariya. Ejo tukira hangaha mu kiganiro hari ikintu kigoye. Tukira hangaha mu kiganiro nibwo tweet ye yaje ivuga ngo nari mpfuye. Ntiyavuga byinshi, nyuma za kwitereka imbere ya kamera arabisobanura neza, hari isasanura. Ariko yari yatanze nyine inkuru za hakiri kare ati mubimenye rwose nari mpfuye, abantu bari bampitanye. Ikintu kimwe tubonye bavandimwe njye aricyo nkunda kugarukaho cyane, ingengabitekerezo ya jenoside mu karere yameze inopfu. Bagutse babaye benshi. Ubundi uko tuyizi ntirindira ubwinshi, ariko this time ni nyinshi kandi muri benshi impande zose. Guys, mumbabarire mbanze nshimire abantu bakomeje kumba hafi, abantu bakomeje kumbwira ngo pole, muri abantu b'abagabo cyane, ndetse Imana yonyine yo mu ijuru aba ariyo izabihembera ndetse izanabahe n'imigisha myinshi cyane. So ku munsi w'ejo nahuye n'ingorane, nahuye n'ibibazo, nari nibereye mu rugo kuko mu buzima bwa buri munsi ngewe nkorera mu rugo ubundi ubusanzwe. No kuvuga ngo abantu banjye ba hafi baba bizi neza ko iyo ntari mu Rwanda, kuko mu Rwanda ho ngira ofisi, mba ndi kuri ofisi nyine bisanzwe, ariko iyo ndi ahandi hantu naba ndi muri Amerika naba ndi Mongolia, so ho nkunda gukorera mu rugo. Noneho abantu barampamagara bwa mbere
urabizi ngewe nkunda kotsa n'ubu ngubu ahantu nicaye hari icyokezo hano abantu baramamagara bwa mbere baramwatse kwa mipango bimeze bite uyu munsi tukurebe se duciringe bona nimero y'umuntu ntago nyiziye kandi akomeza kumwa ngo duciringe tugire gute ngiye buriya nywa ku nzoga pe ntago nshobora kuba nabyihakana ko ntanywa ku nzoga ariko ntago nzikunda nta nubwo umuntu ashobora kuba yambwira ngo ngwino nkugurire inzoga nyine ngo ubone ni ibintu nashamadukiye especially nk'ubu ngubu mba mfite bukene n'utubazo twanjye ngewe ari n'igihe mba numva ntashaka kuzinywa umuntu ndamwiyama ndamubwira nta gahunda mfite rwose birarangira ibyo ngibyo nanabyibagiwe noneho bigeze nka 8:00 n'igice gutya n'ibindi bintu mbona nimero irampamagaye yanditse ariko spam risk kwa kuri nimero kuri iPhone iguhamagara munsi kabanditseho spam risk ndayihorera irongera hamagara rya jambo spam risk ntiryaza noneho ndayitaba mbere nananze kuyitaba ndayitaba numva bambwiye icyongereza cyiza barambwira ati bakora muri USPS post service hari impapuro zanjye bafite ariko ngo babuze nimero y'urugi kugira ngo bazinzanire ntago nigeze urumva ubu ngubu nibwo ntangiye kugenda nyine ndi freshinga ngenda nsubiza ubwonko inyuma kugira ngo nyine ndebe ngo what's going on what happened so post office izana impapuro kurugi kandi nzi ko bagomba kuzishyira n'ubundi muri mailbox bimeze bite ubu nibwo nyine ndimo ndagenda bitekereza ariko icyo gihe naba ngiye kukubeshya ndamutse mbabeshye ngo nabitekerejeho babambaje nimero y'inzu mba ndayitanze maze kuyitanga nta ndwace nk'iminota nka 12-11 numva abantu barakomanze nyine barakomanga n'ubundi nk'ukuntu abantu n'ubundi b'amaposta baza Amazon n'ibyo byose bakomanga iyo bagira ngo akumenyeshe ko wari urupapuro rwawe bazanye ngira ngo ni abantu n'ubundi bamvugishaga ko kwiposta ndaza ndakingura nyine kwa kuntu umuntu akingura arangaza nkinguye banku bisikofe bitangwa mu ntebe maze kugwa mu ntebe ikintu cyonyine nakoze narinzemo hano mu mabya ndinda no mu isura kugira ngo batagira gute batakubita bitabona abasore babiri bafite imbunda undi umwe afite uruntu rw'umukara rw'urukongoti rw'umukara narwo bakomezaga kunkubita mu mbavu n'ibindi bakagenda babikubita mwene aha ngaha ni bya bindi nyine byo kuvuga ngo aku sportif kazamo umuntu akagerageza gukinga ariko narakubiswe bihagije pe niba hari umuntu wakubiswe akanoga nge rwose ntago namenya kubeshya ntago namenya kubeshya narakubiswe bihagije abantu 3 kuri yewe nari umwe murabona n'ingano umuntu aba amaze kugira ntago wabasha nyine kuvuga ngo aba bantu bose ngo batake rwose narakubiswe kandi ndananoga bankubise mu gihe kingana nk'iminota 11 gutya ariko noneho ahantu ntuye murabona ni ku nzira ngewe ntuye ku nzira hari umukecuru ujya ukunda gucanga hangira ngo mujya mubona afite akabwa uwo mukecuru yari ahangaha nyine ahangaha gutya yari yabonye abantu binjiye iwanjye bipfutse mu maso bambaye ibintu by'ibimask kandi no barimo barakurishaka gukuramo n'imbunda yari yababonye ngewe urumva ntabwo nari mbizi ko nibereye mu nzu ni na televiziyo irimo iravuga ntabwo nigeze paying attention ngo barimo baravuga cyangwa se barimo baravuga noneho bankoze ibi byo bankora byose barambwa ati nibi ngibi uzabyibuka ngarya bavuga mu kinyarwanda ngo nibi ngibi uzabyibuke sha warya ngo ntimurimo muribuka ngo ubwo se ngo we ngo bawibuka iki ibi rero ngo nabyo ugenda ubishyire mu ndangamurage yanyu uko niko bambwiraga rwose yewe ndimo ndabasubiriramo amagambo y'ibyo bavugaga abahungu mu mbabarire rwo mo ndatonekara abahungu bamaze kunkubita basohoka birukanka ariko kugongera hano ku manywa rwose niyo bavuga ngo uratabaza bingana gute ntago byashoboka umukecuru we yakomeje kuguma ahangaha ameze nk'umuntu urimo urabareba niyo mpamvu bashobore kuba batarakoze ibyo bakora ko umukecuru yari ameze nk'umuntu urimo urashaka kureba ahantu narindi ndetse n'ibyo bintu abantu bari aho ngaho bagize gute bagiye gukora noneho bakinirukanka bamaze gukora ibyo bakora barirukanka
nza gusohoka hanze ariko nanjye ngifite ubwoba ko bashobora kurasa ko ngewe n'impamvu ntanarwanye cyangwa se ngo ntabaze cyane ni ukubera izo mbunda narebaga. Noneho nsohotse hanze umukecuru aza kumbaza se imyaka yose ubaye hano hantu burya nawe ucuruza ibiyobyabwenge? Ndamwanditse gutata abantu baje kukureba ko ari suspect. Umuntu ko umukecuru twaganiraga nanjye ngenda mudushaka kugenda mubaza uko yababonye nyine ko nge ntabwo scenario baza rwose naba ngiye kubabeshya ko nabibonye nyine ibyo ngibyo, ariko umukecuru we yari afite dukeya yari yabonye nyine aho ngaho. Noneho nijoro urumva umuntu yaryamye mfite ibibazo angwase yo kuvuga ngo ibaze noneho bongeye bakagaruka bakaza baje kwica bakaza baje kugira gute n'ibiki byose, urumva ntangira kugenda nibuka ibintu bikibyo ngibyo. Nibwo nagiye kubona mbona harimo abantu bagiye bampamagara banyigambaho abantu bo kuri za Itahuka bampamagaye banyigambaho ngo nibitari byo, kandi urumva nari ntarapostinga, nari ntarabishyira kuri Twitter na telefone, nari ntaramenya n'ahantu biri n'ahandi. Noneho nagiye kubishyira buriya kuri Twitter nandika mvuga ibyambayeho, bo batangiye kare kubwirabwirana ko rwose ibara barikoze bagize ibyo bakora bagira gute ntababeshye rwose. Singiye guca ku ruhande. Nimero ya mbere waruzi wanjye mu rugo ni umuntu bita Badrama, we yarahazi mu rugo, ni umuntu twagendanye, ni umuntu twasangiriye hano mu rugo, ni umuntu twakoranye ibintu byinshi cyane hano mu rugo, we yarahazi. So ikintu nagira ngo nkubwire we Badrama, nabibonye ko ku ikiganiro Isimbi yanditse cyangwa se inkuru Isimbi yanditse hari amagambo waje nawe ukavuga ngo ubiri inyuma ni Badrama, ngo wabyanditse ni interuro wanditse mvuga ngo ubiri inyuma ni Badrama. It's okay rwose nta kibazo pe, yewe ndumwe mu bantu bemera iyo unyemeje ndemera, mwankubise kabisa pe, mwankubise. Ariko ndabizi neza ko umwe muri mwebwe namwe azumva shoke y'akantu namuteretsemo pe, ndabyemera mwabikoze cyane, muri abahannyi. Komeza wigambe. Ntago narinzi ko biri kuri urwo rwego, sigiye kuvugira wenda ngo ndavugira aha ngaha iki, ariko I know ko byange bikunde byange bikunde nawe you gonna feel the pain. Ubu ni ukuvuga ngo ingamba z'uburyo bwo kwirindamo umuntu aba agomba kuzongera n'ibiki, yego, ariko ndakubwiza ukuri ko ibyo wakinnye nabyo, ibyo wakinishije ntago wowe ubizi, ariko ubu ngubu nibwo ugiye kubimenya neza. Ibyo nkubwira niko kuri rwose, kandi ubyumve ko jewe na statement irimo ndatanga hano ni la police iri banyandikira bambaza ati bimeze gute, nkagenda mboherereza ama email n'ibiki byose. Wigambye sava cyane rwose mu gitondo, niyo mpamvu mwabonye nta kintu nigeze mvuga ku mbuga nkoranyambaga n'ibiki byose. Hari ibyo nari ndimo tugenda dukurikirana gake gake. Akabahungu bankubise pe, bankubise kabisa, bankubise na nijoro ntago nabashije kubona ukuntu nsinzira kubera ko bikanga. Ariko ntago ushaka kuvuga byinshi, sishaka no kubisobanuraho byinshi. Narababwiye ikintu kimwe, ukuri nzakuzire ku Rwanda
nzarupfira. Ni ukuri kw'Imana, u Rwanda nzarupfire nta kibazo. Niyo mpamvu mubona nta nubwo binaneye ipfunwe ryo kuba nabikubitiwe. Ni izina ry'Imana ndemye ndashikamye. Nahise nanabyandika kuko ubundi nabo ubwabo bashobora kuba bafashe na video rega, bafashe na video bafashe na video anytime ishobora kuzasohoka muzabibona. Ariko ku Rwanda n'ubu ndacyahari, mwongere mugaruke, n'ubu ndacyahari, mwongere mugaruke. U Rwanda rwo rwose nzapfe. Ni initiative nihaye, ntago ari ukuvuga ngo ni akazi, ntabwo ngo ni ibiki yes, rwose ibyo byo mubimenye. U Rwanda akenshi na kenshi wenda abantu ntago bajya bamenya impamvu. Numva nta muntu wabeshya ikintu nzi ukuri ngo murebere. Ni ukubera iki rero? Ngewe nize primaire na secondaire grâce y'u Rwanda, kubera u Rwanda ruriho. Mukecuru wanjye ntago yari afite ubushobozi bwo kuba yanyishyurira ishuri, ariko leta y'u Rwanda iranyishyurira. Nta nyiturano yindi mfite yo kuba nakitura igihugu cyambyaye, nta yindi nyiturano mfite. Umuntu wese uzavuga ibyo mbona byatera ikibazo ku gihugu, byahungeta umubano w'Abanyarwanda muri rusange, ntago nzigera murebera. Abahungu baje bantunga imbunda pe, bayinshyira ku mutwe, undi ahita yintereka mu gutwi, bati ibyo wigize turagira ngo tukwereke sasa. Ati nta wundi muntu wakora nk'ibi ngibi, none twe turabikweretse. Waragiye ngo ujya gusura harya imiryango y'interahamwe, waragiye ngo uvuga ngo noneho ngo ngera utukane bya bindi. Nakubiswe pe, ariko barabizi nabo, nta muntu n'umwe wigeze agira ikintu amvugisha ntashaka. Bad drama ndabikubwiye. Niba uramutegura ari uwawe, it's okay, it's good. Twigambye, wivuza imyato, wivuza ibigwi, it's okay rwose. Nabyemeye, uri umuhanga, ira nifundi iguruka mwankinnye. Next time ntago bizongera kubaho, next time ntago bizongera kubaho. Uko niko kuri. Ngewe na polisi nayibwiye, nje na polisi nayibwiye, na polisi nababwiye, ndababwira nti mu buzima nyine n'ubwa mbere ikintu nk'iki cyaba kimbayeho, ariko bitewe n'urugamba turiho abanzi bo ni benshi. Ariko ubwo none umuntu amaze kumenya ngo n'amaraso bayamena, umuntu aba afite ubundi buryo bwo kugira gute, bwo kwirira. Mbere najenjekaga, nabagaho nyine nk'umuntu uri aho ngaho, just ntazi ko mfite abagome bandi inyuma. Bajoma yaje yanditse ku isimbi, yanditse commentaire, muranaza no kwireba muri screen zanyu. Yanditse commentaire agira ati yanditse commentaire agira ati ngubiri inyuma ni bad drama. Umva mumbabarire cyane, ni igihangano nikoreye nge nzirana urunuka n'ubugizi bwa nabi, niyo mpamvu ndi muri human right defender.
gusa ejo nari nabivuze ngo gusa ejo nari nabivuze nyuma yo gufungwa kwa Eric Semuhungu narababwiye abanzi banjye bashaka no kunyica, Imana ikomeje kubakoramo akazi bahigira kunyica, ibyo banyifuriza bikababaho, Imana iri kumwe nanjye. Uyu Badrama nta rundi rwango jyewe nigeze mwanga igihe cyose twabanye nawe, nitandukanyije nawe ndanabimubwira, ndamubwira nti no, stop doing this, ndakuretse. So niba rero ari ibi ngibi atangiye kuva napfuye, ndabibabwiye, kuva napfuye buri ikibi cyari ko wenda ko bangira wenda nk'igisenzegeri, icyari kuba kibi cyari ko wenda nabaye napfuye, ariko ibi ngibi he will pay back. Hari umuntu wampamagaje ku manywa arambwira ati Jessica uzampango warize tugahura tugasangira. Umuntu sinsanzwe nsangira nawe, umuntu ntago nari mfite na nimero ye, umuntu ntago tuziranye, ariko amaramwe ngo duhure dusangire. For what? Wenda buhobagiza. Ariko nanone Badrama nkiva Nyarugenge mwazinaha yabaye nk'umpamagaraho turaganira bisanzwe, ndamugana ariko jewe namaze kwitandukanya nawe, nkeka ko utakagombye kujya wongera kumpamagara. Ejo bundi nkora ikiganiro mbere ko tujya mu cyunamo, ndetse no mu cyunamo ubwo yavugaga ya mahomvu ye n'ibiki byose, ndamubwira ni murarengera. So erega nanjye mfite abahungu, nshobora nanjye kuba nakugeraho, kandi ndabizi urabizi neza. Uwo ari we wese, reka wenda tubivuge ngo muri rusange, uwo ari we wese wateguye ibyo yateguye, nanjye mfite abahungu, anytime nshobora kuba twakugeraho, kandi si kera. Kandi si kera. Ebana nemeye, ngewe nemeye rwose, mwanyemeje n'agatrick gato mwanyinnye bigenda gutyo rwose, nemeye pe. Na video nimushaka muyishyire hanze muyiririzinge hakiri kare. Buri muntu wese ukubiswe arataka, nubwo ndimo ndagira ngo nsobanurire abantu banjye video uko yabimeze. Buri muntu wese ukubiswe arataka, araboroga nyine kuko arimo arababara. Mufate muyiririzinge muyishyire hanze. Ariko mpamye neza nashidikanya ko nta gihe kinini kiri bushire nanjye ntarimo ndaseka nkuko uwo nawe arimo araseka none ahangaha nyina ku mubyimba. Bro, naraye ntekereza ibintu byinshi, ndara napanitse nagize gute. Hari n'igihe nyine rimwe na rimwe umuntu atekereza ukavuga ati si ubundi wa mugani nibanyica aba bantu kubona batangiye kujya bangera izo nkoni n'ibiki, ejo none nibaza baje kurasa. Urumva ntago umuntu yabura gutekereza ibintu byinshi, kameme. Ariko ibyo byose byaje gutsindishwa n'iki? Byaje gutsindishwa no kuba nkomeza kuzirikana iby'igihugu cyankoreye, ibyo nanjye ngomba igihugu. So byange bikunde ntago muzaduca intege.